Kera habayeho umugabo n'umugore babyarana abana babiri b'abakobwa b'impanga, umwe bamwita Mweru, undi bamwita Mwerihunga. Umunsi umwe nyina w'abana yaje gupfa basigarana na se. Hashize igihe ise yaje gushaka undi mugore, ariko uwo mugore aza kwanga ba bana b'abakobwa Mweru na Mwerihunga. Bukeye uwo mugore yaje kubyara umwana w'umuhungu, bashiki be baramukunda cyane ku buryo bahoranaga nawe atava mu biganza byabo. Ariko kubera ko uwo mugore yangaga cyane ba bana Mweru na Mwerihunga, yigiriye inama yo kujya kubajugunya mu ishyamba rya Kamiramigezi. Nuko arabatwara ababeshya ko bagiye kumufasha gushaka umuti. Agezeyo abagejeje mu ishyamba hagati hahandi abana batamenya aho baturutse, arababwira ati ndashaka kujya kwa Ntawutumundi. Abasiga mu gihuru aritahira. Bumaze kwira ba bana babura aho bajya. Bari bafite imyaka 12, barara bagenda ishyamba ryose barira batazi iyo bava ndetse n'iyo bajya. Ariko Imana irabarinda ntibagira icyo baba, bubakeraho mu gitondo bagwa agacuho barasinzira. Bakimara gusinzira, abahigi bahigaga muri iryo shyamba baje kubagwaho, barababona barabafata barabatwara. Babatwariye umuyobozi wabo, arabitegereza arabareba, arabakunda abagirira neza, ababwira ko bagomba gukurira aho ngaho. Hashize igihe kinini musaza wabo amaze gukura, abantu bagahora bamubwira ko yagiraga bashiki be babiri kandi bamukundaga cyane. Musaza wabo yabaza nyina, nyina akamubwira ati ntukambaze iby'utwo dukobwa. Yabaza se, ise nawe akamusubiza ati wahora n'iki mwana wanjye, ndashaje ariko uzabashake ni amaraso yawe. Musaza wabo afata umwanzuro, afata inkoni ye, abantu bahoraga batangarira kubera ukuntu yari nziza, n'agacuma keza, aragenda ajya gushaka bashiki be. Yagiye urugendo rurerure, ageze mu nzira araruha, inzara iramwica. Yitegereje hakurya mu misozi ahabona urugo, agenda yerekezayo, ahageze arasuhuza arababwira ati muri amahoro bene urugo? Baramwikiriza bati muri amahoro namwe? Arababwira ati mwampaye ibiryo n'amata nkabihera iyi nkoni n'aka gacuma. Nabo bati yoo, iyo nkoni n'agacuma ni byiza ariko bigumane turakuzimanira. Baramuzimanira ararya yica inyota, ahaze ati mumpe agacuma n'inkoni yanjye ngiye gushaka Mweru na Mwerihunga barazimiye. Nuko bamusubiza ibye arakomeza aragenda. Nuko agenda abigenza gutyo kuri buri rugo rwose yabaga agezeho. Ageze ku rugo rwa 10 bumva abo bakobwa barabazi, barongera baramubwira ati subiramo twumve. Arababwira ati ngiye gushaka Mweru na Mwerihunga barazimiye. Nuko baramubwira bati komeza aka kayira utagira ahandi hantu ukebakeba, urugo utungukaho niho bari. Aragenda ahageze arabasuhuza, aricara, arafunguza. Kera rero si nk'iby'iki gihe, warafunguzaga abantu bakagucumbikira batanakuzi, ejo ugakomeza urugendo. Mushiki we ati urava he ukajya he? Ati ndajya gushaka bashiki banjye babiri bazimiye. Mweru ati babiri bitwa bande? Aramubwira ati bashiki banjye bitwaga Mweru na Mwerihunga. Nuko Mweru arirukanka aragenda abwira Mwerihunga ati musaza wacu yaje kudushaka. Mwerihunga araza arongera amusubirishamo, undi nawe asubiramo, bumva koko nibo aje gushaka. Bararira baramuhobera, bamubwira ko ari bo Mweru na Mwerihunga. Nuko baragenda babibwira umutware, nawe arababwira ati ni byiza cyane ndishimye, ejo muzafate abaja n'abagaragu babaherekeze mujye gusura mu rugo. Nuko bukeye baragenda n'inka n'abaja n'abagaragu, benda gushyika mu rugo kubera ibyishimo byinshi bya musaza wabo, arababwira ati Ngiye kwirukanka cyane njye guteguza mu rugo, mbabwire ko mugiye kuhagera, namwe mugende biguru ntege cyangwa se buhoro buhoro. Musaza wabo akigera mu rugo ahura na nyina, aramubwira n'ibyishimo byinshi ati: "Mama, nabonye bashiki banjye benda kugera aha ngaha." Nyina yifata ku munwa arumirwa, yinjira mu nzu ako kanya, afata amata ashyira mu gikombe, ashyiramo uburozi, ahereza umuhungu we arayanywa, akimara kuyanywa ahita apfa. Abandi nabo barahageze bumva induru iravuga, basanga mukase aririza, bitegereje hasi babona intumbi ya musaza wabo, agahinda karabica bararira cyane, nuko nabo bigira inama yo kwica mukase ako kanya. Ise ahageze yarabibonye.